munsi rero ngiye kubereka ibintu byinshi usacinga kuri Google Chrome cyangwa kuri Google cyangwa ku zindi platform ukoresha, ariko ibi bintu bikaba bigira ingaruka mu kuba telefone yawe yagenda ikuzura umwanya wose ugashira. Rero tudatinze reka nze mbereke uburyo ibi bintu ugiye kubikora, icyo kibazo uri busange ugifite ndetse nkwereke n'uburyo uri bugikemure. Uraza rero winjire kuri Google Chrome yawe winjiremo, utegerezemo gatoya. Wowe uraza ukande hano hari utudomo dutatu. Urabona hano mu nguni hari utudomo dutatu, nurakanda urascrollinga uzamura ukanda hano handitse setting. After click setting rero uraza uzamuka ureba ahantu handitse site setting. Urabona bari kutwereka ibintu byinshi, location, amakamera, microphone, noneho scrolling uzamuka. We noneho uraza uhitemo ahantu handitse data stored. Urabona ibi bintu byose twasacinze hano byadutwariye umwanya, nuko ibindi bintu nabisibyara ibintu usanga bifite nka MB 500, 300, MB 100, ariko urabona utu nutwo tumaze gusacinga kuri website muri aka kanya gatoya. We rero uraza ukirika hano handitse delete all. Hano barakubwira ngo you will be signed out of all site, any offline data will be deleted, data that affects personalization is deleted. Ibintu byose hano biri buhite bisibama. Noneho we uzukande hano kuri delete. Niba akantu kagufashije telefone yawe ikabisubiranya umwimerere, storage yayo ikabigarutse, utibagirwa kugenda utadusubscribinze ndetse utange na like kugira ngo video yacu bagomeze bayirekomandinge ku bantu benshi bayikeneye.